natwe rero kubera ukuntu twaje tugize amahirwe umupira ukatuva mu kirenge twebwe ntabwo twarindira ngo widuhe ni mu kirere twebwe ntabwo turindira ngo widuhe kubera ko twavuye ari kure gahunda n'amasezerano twasinyanye n'uyu mugabo ni ukujya imbere. Amen. Kandi Yesu aduhamagara nubwo abantu batemera yaduhamagara twereka umwanya tuzakinaho kubera ko twaje Yesu yadutungiye agafata umwanya tuzakinaho. Nutangira kubyica rero umwanya tuzakinaho tuwureba ntabwo turi kumvika. Amen. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu uzasanga impande zose turiyo, ku ikorasi turahari, ku buhanuzi turahari, ku ndirimbo turahari, kubwiriza turimo turashakishirizaho. Amen. Ndahabasanga ariko uyu mugabo ushaka kubabwira Yesu ko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari. Gahunda y'ihora ari yayindi, nta hantu na hamwe atagukura. Iyo ageze ahantu hakinze abona bakinze aguturira urundi rufunguzo, aguturira urundi abantu batatu ngo Yesu agira ubundi buryo. Muranyemera mvuga kuri aka kantu kavuga ngo Yesu agira ubundi buryo. Uyu mugabo nshaka kubabwira agira ubundi. Ushobora kugira ngo uburyo bwarashize ariko uyu mugabo agira ubundi. Abahungu baraza hanyuma rero nazinduka saa moya nabaga nahageze bagakomeka ibyuma nkari mikorofone bakazigumishaho n'igare bazayishyikira gutya hanyuma bakamabwira kugira ngo zifate. Umunsi umwe turi mu iteraniro ndahagurukana umwuka kandi ko kuvuga none ibyo ntabwo ndavuga ni rata Yesu, muri Yesu ugenda gake ntatererwe, muri Yesu wihuta ntakoraga isida. Ndavuga umusore wasize ubwiza mu ijuru yambara ubusa ku musaraba, intare yo mu muryango wa Yuda igiti cya Dawidi, ubanza kudusigara dusiga turyamika iruhande rw'amazi adasuma tugira abasara tugira ibisonga. Ntiyadukuye aho badutera amakofa arangiza twambika amakota dukura mu birara, twambika ibirata dukura mu basinza dukira mu basenzi. Nakavuga iteraniro ryose bakanyeganira. Umuntu wari ufite ikintu cyakimbiye nkaha ngo haleluya ngo cya kintu kirakize, ku cyumweru akandika agapapuro agashima uretse kuko mufashe, akandika agapapuro bakamuhereza ati dati barashima Imana agashima ati ndashima Imana ndabona natwe mu materaniro iyo kuwa gatanu ariho mu masaa 2 ati ubwo ngubwo rero ati anyuri hari ukuntu yahaguritse hari utuntu yavuze ati ukamaze kutuvuga ati uruntu rwari rubyimbye hano nongeye gukoraho numva rwagiye. Ubwo rero mu mera Imana icyubahiro n'amashyi ya sipesiyare ubundi ngo anyuri ngo nimumfashe ngo mumuhe mikorofone ngo avugire Imana neza kwa kundi yayivuze. Barayinyima noneho ngirira umuntu mwegeranye ngo uburyo burabonetse noneho rero uburyo bugize gute. Ejo bundi navugiyeho nta mikorofone, bamereza mikorofone navugiramo none ugahita ubona nk'abantu 15 ngo haleluya ngo nanjye naje numva umutwe umeze gutya ngo ndumva nanjye Imana igiriye neza. Ugera umumera ikiganiro mubwire ngo hari n'ubundi buryo. Iyo ngeze hano nshaka kwigisha ndavuga ni mu itorero n'akazi hari ukuntu uvuga ngo ufite umuntu waza ngo umvugamu uwo muntu wawe ejo bundi Imana ikahita imuha ikibanza imbere yawe ihita amafaranga vuba akagura pariseri hariya urajya he wari umaze iminsi waje
bagenda kuyakuriza ko barayakwiye, ariko we ni umuntu isi yamutiza ayisazura mu gihe gutura. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Ukabanga n'umwiyumvamo ukajya kubona ukabona yandikiye Korani n'ibivamo. Kandi sa akugendaho abaririmba irya kabiri Imana nayo ikaba ari ry'imwe. Abafite ijwi rya kabiri bose baregeranye. Bageze ariko umuntu mwegeranye ngo wamucikira. Wamucikira ibyo Imana ikora bigira gute? Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Niyo mpamvu nyabwira abantu mwabwira ngo ataki iyo wihaye kugirira ishyari umuntu buri gihe uhora umureba mu bitugu ntabwo wakureba ku maso, kuko buri gihe intambwe y'ubuti yawe uhora ubona yavuze, uhora ubona ibintu bye byabaye byiza, ibyo bikora imbere byawe biri hejuru. Niyo impamvu umuntu areba ibyawe n'uko ibyawe biri imbere ibyo biri hejuru biri inyuma. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ikindi ari ibyo abantu bitora bagafata gahunda yo kuvuga umuntu bakagira ngo barimo baramuvuga ngo asere, kumbi barimo baramuhereza hiti y'ejo hazaza. Yari amaze igihe atazi, none ubwo abantu batangiye kumuvuga mu itsinda bakamuzana no muri korali no muri gurupe y'amasengesho yatangiye kumenyekana. Ejo bundi nahagarara bari bashima Imana, abantu bazavuga ngo turamuzi. Imana igira ubundi uranyirukana mbangeza aho ngaho. Abantu barakomeza kuvugira niyandi barakomeza ahantu hose barahari bakije no kuvuga n'ubundi bariko bavuga n'ubundi twarabivuze barabivuze n'ubundi barakanira none bavuga barazindukana none batangira kwiga kugira ngo ariko ni hahandi abaturage nabo baravuga bati tuzajya tuzinduka tuhagere saa moja dusange anyura arimo avuga nibanyimwambura mikorofone twitaye. Abantu baraza bakajya baza mu iteraniro bazindutse nkavuga saa kumi n'igice bo bakaza baza bayinyambura abantu bakahita bitaye, iteraniro rigasigaramo ubusa. Hanyuma inama nanone bagenda kera bati ikibazo kiri aha mutumba bamuzanye, ikibazo ni hano byageze anyuri yazumuye abantu gute arazinduka mu gitondo akavuga abantu bamubuza urusengero, twagera hano saa mbiri n'igice twamwaka mikorofone abantu bakahita bataha. None se hano barataha tubona natahabu bibaye ikibazo kuko abavumbura se cyangwa habura. Hanyuma rero bakecuru bazamura ibiganza batariko twamukana n'ibitekerezo bati niba muri ikibazo ari uko bata mikorofone abantu bakahaguma yayirekura bakigeza. Mwayimuhaye guhera saa 12 z'igitondo akayirekura saa 12 z'umugoroba. Abandi bati yo nama niyo, abandi bati woya, abandi bati none kwiya abantu batashe bataha bakanatunge kuko turi mu gihombo. Ariko se ntabwo guhera saa 12 kugeza ku y'umugoroba hari icyo tugomba, hari icyo twaka bati muyimureke wagira ngo ndabyageze muto ongera umbwire umuntu mwegeranye guhagarara neza Yesu aguhe pasi. Undi yahagaze neza uyu mugabo witwa Yesu agucengera abadayimoni na shebuja shitani, yabona uhagaze neza akavuga ati umuhungu wawe kora akantu, shyiramo igitego, kora akantu, ugakora akantu ugasengera umurwayi. Amen. Amen. Ingaruka nzababwira abagabo babiri aherutse kuba pasi Petero na Yohana mu byakozwe n'ibice bitatu. Umugabo witwa Yesu yari amaze iminsi atsinze ibitego bitatu ku busa, hari ibyo yari yaratsinze barabyanga. Uyu mugabo nta n'umwe uzi ko yatsinze ibitego muri Bibiliya yuzuyemo ibitego Yesu yatsinze barabyanga. Yatsinze igitego kwa Yayi abantu bati ngo ukeye
yarari baravuga ngo yari yapfuye kandi navuze ngo kandi turacyaze ntabwo yari yagize gute yari yagize gute baracyaze bagira igitego cya mbere cyabazengereje ni igitego cyo ku musaraba cyahe ku musaraba umugabo witwa Yesu yabakubise igitego abwira igisambo buri munsi turabana muri paradizo. Abantu nabo nacyo bagishidikanyaho ntiyakira iminota mikeya arakibakubita ku isaha ya saa cyenda habaye ubwira kabiri mufururizo kumbita n'ikindi mufururizo ibitara bigiramo birasatagurika kumbita ikindi mufururizo umwenda ukingiriza aheruka mu kabo kangahe bitatu ku busa gira umuntu wegeranye ngo bitatu ku busa mu minota mike cyane uwo munsi yemeza abatagiraga gute nuko ku isaha ya gatandatu hose habaye irakaye yafashe amasaha atatu yose yagejeje ku isaha ya nimuze kuko maze ibitego bitatu byo ku musaraba yaje guhamwa n'umugabo umwe witwa Ronvinesi, musirikare ngo warindaga hariya wari ufite ikibazo ku jisho cyo kutabona, ngo agiye kumutera icumu amazi n'amaraso bimanukiramo arahumuka. Wahita ajya kwa bose aramubwira ati nubwo mwamwishe wa mugabo ni umwami, nubwo mwamwishe Yesu